de Jericó quiso tirar y duché. Quiso, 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 y que si Jericó quiso tirar y duché. Ikimenyetso cya mbere nababwiye ngo ni ikimenyetso cy'igihamya. Icyakabiri ni ikimenyetso gitegekesha imbaraga mbi zose za Satani. Icya gatatu ni ikimenyetso cy'iki kibi. Wa mugabo wate haleluya ko Imana igukuye mu maboko y'abadayimoni. Wowe. Te haleluya eshatu. Imana igukuye muri za nyabingizi wanyu mu baruzi biwanyu ntago bazongera kukubona uyu munsi wa none wumve kutandukanye nabo uyu munsi wumve kutandukanye nabo icya kabiri Imana igaruye amahirwe Satani yagutwaye ngo nyurambuye amaboko ari kudashikira kandi nkuko rugero nkuko wabona amata ari mu gikombe ari hejuru ugashaka kuyafata bikaba ikibazo ariko mareka mbonye ayamanuye urayanywa numva uririhukije irambwira ngo ni Imana rapi ikubohoye wari uzi ko iwanyu mujya murwara kandi mukabura indwara urabi ari icyo ubiziho bakarwara bakabura indwara ya nuwo murozi ubaruga ariko tuvuge ngo nape mu izina rya Yesu ijambo ryaramwe ngo umurozi kazinuka reka agire iki aba nape mu izina rya Yesu washatse kugenda byari hanze bitanga ashize imyaka ingahe ushaka kujya hanze ngwino ugende ino tuguheshe kugenda mani imbaraga zawe zirakomeye azize cyane Yesu ashimwe cyane mwene data agende cyangwa nagende abashaka nyina tuzamura Imana icyubahiro Mana turategetse mu izina rya Yesu izimbaraga z'abarosi zimbaraga z'abatwezi zimbaraga z'abatere lebe fomene da aya mahembe turayananije ku buzima bwe umaze kingana guturwaye myaka ibiri uwaye umururakize wakire gukira kandi Imana iragutwaye iragutwaye hanyuma hantu tuye ari umudamu w'umurozi arahari Imana ishimwe kubizi Imana iramwimuye mu izina rya Yesu niwe ugiye kugenda Mana imbaraga zawe zirakomeye ariko baririmbye murahari ni murahari pastor muza muri manisho ture ko muhari amba hafi kushina mbara nambaye amenira kure ibyo ni mbira amba hafi kushina mbara nambaye amenira kure ibyo ni mbira umfashe amagambo ngiye kuvuga waguye jyane
waguye jari waguye ashize kigana ibyumweru bine bitanu wabaye nkutsikira aguze ko byagenze nacyo reka ngusobanure utubashe kubyumva nacyo wagiye kwa muganga uriya munsi wari ugiye gupfa mu byumweru bine bishize wari upfu ni ihembe bakohereje kuko Imana igufiteho umugani itanga ingabo nyinshi zipfa kuka nako ugerageza unyumve ko ndandaza kubivuga mu bwenge bwinshi hano gukeka ni icyaha mujya mukeka nucyeka waturi hari umuntu batwaye ubwenge ego uramuzi umfashe gusa none baragira ngo upfe bamutware ukeka n'iki Imana yarambwiye ngo ikwikintu kitwa urukuta iwawe